bo haje na gatama nago nabihakana bazanye Hennessy ariko icyo nakubwira nuko nakubise uturahure tubiri buri abantu bagira ngo naranywe yenda sina ni minota nari mpamaze ntago nari kubanywe ibyo bintu bavuga ngo nanywe ibintu byinshi nakubiseho dushaka tubiri I think ni dutatu yeah kubera ko hari ya ntago tunywa alcohol nk'amazi ukanywa amatuka nk'iki ugakora sport ibiki ariko nta alcohol njewe nasomye hariro gake kugira ngo nubundi numeze mane n'abantu banje dusharinge wenda batagira ngo nani nabasuzugwe munyumve neza aho ngaho nibyabagiye biba muri show nyuma yaho ntawe ni ku blaminga ariko put that blame on me ni gitaramo cyari cyanteguriwe mu minshira ariko mumbabarire sikuriya nteye sizo ngamba mvanye hariya oya ahubwo biriya bifatwe nkaho byabaye kuri uriya munsi. Umunsi nzaba ntoboye igifungo nzaza namwenyura nicincyara naniye amapingu sinzaza ndi igisare nka kera bya bindi byari bisanzwe byo nasize ntibizatuma sandaguza ibyo nsanze nisanze gereza funganywe n'abasaza bakuze abasore b'ibisambo n'amajigi jazize amajipo sinarinzwe nabi nuko umunsi naguhe gitumo nyagasani yagutanze ujya gusimbuka rwakubonye je bimeze bite ya n'amahoro y'Imana umeze neza ya tuguhe ikaze mu buzima busanzwe nyuma y'amezi atanu ufunzwe murakoze mwaka mushya muhire kuri mwese abafana bari bamaze igihe batakubona ubuzima bwawe bumeze gute ubuzima nyine muri gereza byari bitoroshye mu buzima bwa gereza abahazi barahazi ariko abatahazi nyine ni muri gereza yitwa muri gereza ni danse nando wayizole uvuye mu bandi ukajyanwa hariya hari byinshi bitaba mu gihugu gutya bibayo hari ni byinshi biba mu gihugu bitabayo gusa nyine ntagara ubuzima buri tight ariko Imana yaramfashije ndacyariho ndahumeka meze neza uti ndacyariho ndahumeka ubuzima bwa hariya hari bake twaganiriye mwabanaga mu hariya umunsi wasohotse batuganirizaho ku buzima ukuntu bwabaga bumeze ntago ari ibintu byiza kuko nyine hajya umunyacyaha cyangwa umuntu wakoze ikosa ku giti cyawe turashaka kutuganiriza ubibwira abafana bawe hari benshi bakeneye kumva Jay Polly ubwe yivugira hari byinshi byagiye bivugwa niyo mpamvu twakwegereye turakugira ngo tukuganirize utubwire akari kiri ku mutima wawe cyangwa se icyo utekereza ubisangize abafana umunsi wa mbere ugera hariya byari bimeze gute bawo umunsi wa mbere ngira hariya hari ku masaha y'umugoroba nyuma ya saa sita nahageze buri wese anyiteguye muri uko nabibonaga yaba abacungagereza yaba ndetse n'abafungwa bari banyiteguye kuko bumva radiyo bareba televiziyo so ibintu byanjye byose rero situasiyo yanjye abagiri iri on air iri online iri ahantu hose bari kubyumva you know so bari banyiteguye bari bazi ngo umunsi ndibuze sometime bakanavuga n'ibitari byo ngo ndibuze uwo munsi bagategereza mbese nahageze bantegereje igihe kingana n'iminsi ibiri itatu nyuma y'uko bumvishe ko namaze gukatirwa kumanuka njya amageragere njyewe nahageze muri rusange numva kubera n'ubwa mbere yaba kujya muri brigade yaba kujya muri prison ntabwo byigeze bimbaho kuva na mbere so byose byabaga ari experience yari challenges nshyashya icyo navuze ni ndi umugabo ngomba gufacinga ibi ngibi nyine nta kundi ibyabaye byarabaye bihano nahawe reka mbikore ariko ndasenga kugira ngo nzabirangize amahoro ariko bari benshi kwinjira mu gipangu bari bavuye aho baba hose baje nyine bari benshi habamo abantu benshi hariya mu kindi gihugu niko navuga so bari benshi cyane kandi bari excited kumbona ubwo ku mutima wawe nyine ku munsi wa mbere ni gute wari umeze gute ku mutima wawe wumvaga bimeze gute wumvaga ari ibintu bikomeye ari ibintu bigoye wumvaga bimeze gute
cyane numvaga ari ibintu bigoye cyane binakomeye cyane kubera ko urumva nkuko nagusobanuriye n'ubwa mbere kandi none urabona amasuru utazi ubona ni muri gereza ni ikindi gihugu mu gipangu gifunga imiryango biki ntago byari byoroshye byari experience itari nziza ya ugenda tuvugiye baguhaya aho kuba ugeze ahantu ku icumbi ryawe na niko nayita aho wafite ku icumbi ryawe wabyakiriye gute baguhaya ahantu ho kuba mbere hari ubuzima bwa gistari wabagamo nka Jay Polly w'umusta none ugiye kubaho aho hantu muri ubwo buzima wahakiriye gute aho hantu hari hameze gute hari uburyo hari hatandukanye naho abandi bafungwa bimeze gute no se aba hatandukanye bitewe n'amugani na kategori z'abantu abantu bagiye batandukanye aho baba bitwikirije uko baje bitwikirije uko donc baje njewe aho nahawe narahashimye ariko nk'umuntu usanzwe n'ubundi no mu kibazo nageramo icyo cyose ngomba gushaka igisubizo cyacyo ntabwo nabaye nk'uwiheba ngo numve ku buzima burangiriye aho ngaho ahubwo narapfukamye ndasenga nsaba Imana kugira ngo imfashe ubuzima ntangiye yes ngiye kubona byinshi natangiye no kubibona experiences nyinshi natangiye kubona ku munsi umwe nsenga Imana ndavuga ngo Mana mfasha umpe kwakira nyine ibyo ntazabasha guhindura umpe kwakira ubuzima ndimo kandi n'umuryango nsize uzahite ku bana banjye uzabane n'umuryango wanjye n'abantu banjye muri make narasenze nishyira mu mutuzo nkora uburoko nk'abandi bose ubwo ijoro rya mbere wasinziriye mu buryo bworoshye cyangwa ijoro rya mbere ubwo nta nubwo nasinziriye kubera ko urumva ni ahantu hashyashya ijoro rya mbere sinasinziriye nari mfite ubwoba mvuga ni se sinzi tumenyereye kubaho ufite abantu muri kumwe yaba aba bodyguards bawe yaba inshuti n'abavandimwe muhorana mufatanya mu kazi numvaga ko rero ntari well protected cyane nubwo wenda hatavu ndi hanze ngo aze kumuhohotera ariko nubwo ko ibyo rero byose hatabura n'uza yagira ikibi yankorera ariko ndasenga sinasinziriye ndara nandika iryo joro kuko nari mvuye na brigade ari uko nguko nta gusinzira dutekereza se bizagenda gute urubanza rwanjye rusanangira gute dawe ntabwo nari ntuje ntabwo naryamye umunsi wa mbere ngo ni ibiki wandikaga ni indirimbo ni amagambo y'abaraperi bisanzwe ni ibiki ni imihiriko nandikaga ni mirongo nandikaga uburyo byose byatangiye aho bigeze nkarangiza nsoza nyine mvuga ni uko bikurikiye nabyo nzabyandika igitabo ndagifite ni umuzingo munini ya ibitabo bibiri nabashe kuzuza harimo indirimbo harimo imirongo harimo amapoeme harimo amakote ibintu bigiye bitandukanye bitewe na experience ngenda mbamo mu buzima bwahariya muri gereza ya ubwo nk'umunsi wawe kuva mu gitondo kugeza nimugoroba wabaga upanze mu buhe buryo hari uburyo gereza yego hari ordre iba muri gereza n'akazi ka buri munsi ko muri gereza noneho by'umwihariko kuri Jay Polly umunsi wawe ni gute waba guteye wabyuka agasanga hehe ugakora iki agakurikiraho iki kugeza ugiye mu buriri iminsi bitandukanye kandi buri wese ari muri hariya aba ari afitemo freedom yo gukora icyo ashaka kujya aho ashaka kuryama kubyuka koga igihe cyose gukora icyo ushaka ku gihe cyose ushakiye keretse wenda nka gufata ibiryo muri rusange gutyo igikoma muri rusange niho bagira isaha gutyo gutyo ariko njye nshima Imana ko nari mfite uko kundi mbayeho hari aba kantine muri Nyirangarama mu gitondo narabyukaga cya mbere nkunda gusenga nagize cyane n'ubundi nakunda gusenga ariko nagize umuhati cyane wo kujya mbyuka nkasenga buri munsi then nkahita njya muri siporo saa kumi n'imwe za mu gitondo gukora siporo kujya saa mbiri nkavayo nkajya gufata breakfast nkavayo maze koga ubwo ngubwo nkajya gufata breakfast then nkicara nkasoma ibitabo mfite ibitabo byinshi byo gusoma nkaba nandika imirongo akenshi njye nabaga ndi kwandika imirongo nibereye muri chateau yanjye
hanyuma ni mugoroba kajya kurya uba ukaza kugera tubwibwira saa 8 twamaze kurya ibya saa 6 saa 8 saa 9 ndaho ngo ndi guciringa n'abantu banje tuganira abarimo abantu benshi abo bantu nyina abantu babaye ntagara abanyamahanga cyangwa nabo twabanye muri ubuzima n'abavandimwe n'inshuti b'abanyarwanda bagiye bagongana n'itegeko ugasanga bari hariya usanga rero harimo inshuti zawe harimo abari bamukeneye kuvugana harimo abari barakuze bose nk'abaha time kuko baba bafite na experience zitandukanye zigiye zitandukanye bitewe n'ibyo n'ubuzima bagiye babamo ariko hari harimo abanyabwenge benshi cyane kandi nabo mushobora kuganira bakaguha mukagira ibiganiro muganira by'abagabo byubaka so nabyo nabihaga umwanya ku mugoroba still nkasubira muri sport muri gym nakora gym ubwo bikagera nimugoroba saa 12 nkafata icyo ku mugoroba ubundi nkaryama hanyuma rero umunsi wo gusohoka hari uburyo abantu bakwakiriye ukigera hanze ku mutima wa Jay Polly wumvaga bimeze gute ukibona bwa mbere hanze bakubwira bati none ubu ngubu wataha byari bimeze gute ku mutima wawe njyewe nabimenye nko muri 3 days before iminsi itatu mbere ko igihe cyanjye cyo gutaha ari iki ngiki n'amasaha byose ni ibintu biba biri very excited cyane bitangaje cyane bitangaje kubuvuye hari ahantu biratangaza njye narishimye birandenga kabisa ndavuga oh man urakoze ku munsi mugejeje umunsi ndi butahe gusa nari maze nk'iminsi itatu rwose ntararyama sinkubeshye ndaransubiza imirongo yanjye ku murongo ndeba ama project yanjye ko nagiye nyandika gukora refreshment nyine mu bintu byose kugira ngo nsohoke koko ndi determine mfite umurongo byari bishimishije cyane sinjye warose nsohoka igipangu baramerekeza ngo nahuye n'itangazamakuru mpura n'umwana wanjye n'umugore wanjye n'abandi baje kunyakira ibyishimo biba byinshi cyane kurushaho kubona umwana wanjye back ndi hanze kubunani byari ibintu byishimishije cyane dusubiye inyuma muri gereza gatoya ni uwuhe munsi wagoye Jay Polly kurusha indi yose mu gihe wamazemo amezi atanu umunsi umwe wakugoye cyangwa wagiriyemo experience idasanzwe kurusha indi minsi yose ni umunsi wa mbere kuko urumva niho nagezemo mfite ubwoba niho nagezemo sinasinzira niho nagezemo ntaramenye uko ibintu bigenda numva ko ibyo byose hari amaordere nk'ayo muri brigade niba ari kubyuka no kubyukira rimwe kogera rimwe numva ko ariko gahunda zikomeza nabo kwari ukwiadapta byarangoye ariko ntabwo byangoye cyane ariko niwo munsi usa naho wangoye kurusha indi hanyuma umaze kugera hanze ku munsi wa mbere wakoze igitaramo hari byabereyemo bitandukanye turashaka kugira ikintu bivugaho havuzwe ubusinzi havuzwe ibintu bitandukanye nka Jay Polly ubwawe turashaka kugira ikintu bisobanuraho ubibwire abanyarwanda ntabwo bihakana ko koko bibiliya bitabayeho kuko n'amavideo arahari ariko igitangaje ni uko wamuga n'abantu babyinterpreta uburyo butandukanye bakavuga ko ari ubusinzi bukabije burenze urugero iki n'iki ariko kuri njye ntabwo nemeza ko rwose ari ubusinzi bukabije bwabiteye nagira ngo mbisobanure bibe clear ntabwo njyewe mpakana umuntu w'umugabo ntabwo mpakana icyo ari cyo cyose ariko nagira ngo nsobanure muri rusange mbwira n'abanyarwanda n'undi uwo ari we wese waba warabyumvise nabi kuko njyewe ntabwo nifuza ko hari umuntu wanyumva uko ntari ko umutima wanjye ndawuzi ni njyewe wiyizi kurusha undi uwo ari we wese nagira ngo ibintu bibe clear abantu babyumve neza njyewe mbyivugira bitari uko abandi wese buri wese yagiye abyinterpreta sindi guhakana cyangwa iki ariko burya umuntu niwe umenya umutima we njye ntabwo ndi umuntu ugira umutima mubi cyangwa se ugira w'intakoreka oya suko nteye kuko
mu busanzwe ndi intore kandi nahari ahantu mbamvuye nubwo nagonganye n'itegeko hakaba impanuka umugore wanjye akagira ibibazo bingana kuriya tukabasha no kwiyunga nawe ndamushimira kandi of course ndacyana musaba n'imbabazi kubera ntago byari bihe byiza ariko hariya rwose navuyemo ndundi Jay Paul still ni njyewe ariko ndundi Jay Paul ufite ibintu bishya imishinga mishya ibyo nabyo turaza kubigeraho uriya munsi rero icya mbere cyo mbabwire ko nari maze iminsi itatu ntaryama nari mfite umunaniro ukabije mu kuba mfite umunaniro ukabije nsohoka mpura n'umuryango wanjye nkwe n'umuryango wanjye umwana wanjye abanyamakuru b'inshuti zanjye abaje kunyakira byose biba excitement noneho umutima buriya njyewe ngira amarangamutima ateye ukwanjye iyo nishimye ndabigaragaza cyane niyo ndakaye ndabikubwira gutya aho ngaho ariko sindi umuntu ukunda kurakara ngende umuntu akenshi mba nishimye so narishimye ikindi nakubwira ko nuko uriya munsi ntagomba guperforminga njyewe ntago nari ndi mu rutonde rw'abagomba kuririmba njyewe nagomba kuva muri gereza byari bizwi ko nzazananiwe twe twarabyumvikanye nzazananiwe njye bakanyakira bakaririmba yeah n'inshuti twabanye abafana banjye byari ibintu rwose byakurenga mu kugera hariya rero twagiye gusuza imiryango tujya kubonana n'inshuti ntabwo nagize n'umwanya wo kuruhuka ngo ndyame ariko ndavuga nti ntakundi reka ngende ngereyo abantu ninjye baje kwakira simpabure ndagenda cyangwa simbatinze muziko n'igitaramo kimuwe cyagomba kandi kimurwa ku isegonda ya nyuma amasaha yo gutangira igitaramo yageze hari ibibazo aho twagomba kubikorera bijyanye na management yahari abatatu idatitwaye neza tujya dushaka indi option twe muri ibintu wakanda tugeze muri Wakanda nahuye n'abafana banjye benshi cyane baje kureba ariko ibyo bari bishyizemo nuko ndivuze kuririmba ubwo njyewe naragiye nicara ahantu hanjye banteguriye mbona abandi bahanze ariko nkabona ntago nshaka kwicarana nabo kubera ko hari abo nabonaga rwose ntakwiye kwicarana nabo kubera ndabazi nzi umwuka hagati yanjye nabo nka bulldog aho yari yicaye njyewe naravuze ntago turi bwicarane ndi bwicara ahandi turagenda turicara dutangira kuganira n'abarisudi bande apayas abahanzi abavandimwe inshuti baba benshi hagati aho ibyishimo byabaye byinshi kundenga haje na gatama ntabwo nabihakana bazanye Hennessy ariko icyo nakubwira nuko nakubise uturahure tubiri buri abantu bagira ngo naranyweye ndasina n'iminota nari mpamaze ntabwo nari kubanyweye ibyo bintu bavuga ngo nanyweye ibintu byinshi nakubiseho dushaka tubiri I think ni dutatu yeah kubera ko hariya ntabwo tunywa alcohol nkwa amazi ukanywa amata ukanywa iki ugakora siporo ibiki ariko nta alcohol njyewe nasomye hariro gake kugira ngo n'ubundi nkomeze mani n'abantu banjye dusharinge wenda batagira ngo nabasuzuguye munyumve neza aho ngaho then ku munota wa nyuma uriya muhanzi arasimbuka araza sindi niba arashaka guteza akavuyo yaranjegeje rwose numva umutwe urajegeye nabo twari kumwe aba bouncer baravuga ati no tubatandukanye uyu muhanzi ndabona niki kandi njyewe nta kintu dupfa sinzi icyo nshakaho sinzi impamvu ngendaho bon nako kanya na MC ntiyanampamagaye nagiye kubona mbona nyine kwa kunda akavuyo baransunitse ngiye kuri stage kandi nanjye nk'umuntu warukumbe n'indirimbo n'abafana banjye ndavuga nti nubwo naniwe reka nijajare ndebe ko nanakubita n'imwe nkabashimira nkabifuriza umwaka mushya nkajya kuryama byarananishye numvise ncitse intege rwose ngira ngo mwarabibonye ko nese mva no kuri stage mpita njya kuryama straight ariko nibyabagiye biba muri show nyuma yaho ntawe ndi ku blaminga ariko put the blame on me ni igitaramo cyari cyanteguriwe mu bishyira ariko mu mbabarire sikuriya nteye sizo ngamba mvanye hariya oya ahubwo biriya bifatwe nk'aho byabaye kuri uriya munsi kuko
ngira ngo nk'igitaramo turi gutegura kwa gatanu ibutare nacyo gisa nakiri ariko cyo nzaririmbamo kuko nzabamaze no kuruhuka n'iki nibaza ko ari ishusho muzabona hari abanyabutare n'abandi bose bazava munyengero Nyanza na hehe kuza kukireba tira gitaramo ko kiri gutegurwa publicité muratangira kuzibona vuba biragaragara ko hariho plan iyo plan yari iriho gukora ibitaramo tuwa mu Rwanda mu gihe maze tutabara n'abafana banje kandi barabisaba cyane babisabye bad drama tuzamutuzanire natwe gutya gutya na gutya biri ku murongo ni plan yanditse mfite mu gitabo biriya ntibyari byanditse mu gitabo rwose abantu bambabarire uwo byababaje that's not Jay Polly ndundi Jay Polly utandukanye nuriya kandi ngira ngo abanzi baranzi nibyo twahoze tuganira kare mubwira uburyo ushobora kugira ibyishimo bikakurenga gusohoka kubona n'umaze iminsi itatu taryamo ugasanga abantu bari mu birori hasi hejuru byakubaho kandi umaze n'igihe utanywa kugasembuye rwose ntabwo bizongera mumbabarire mumbabarire ntibizongera kandi byakirwe gutyo kuko simbeshya nuwende wabivuze ukundi abanyarwanda banyumve ibyo nivugiye nuko byagenze ariko ibikurikiyeho bizaba ari byiza kuko mfite imishinga tuza kuganiraho imishinga myinshi idakorerwa icyarimwe ariko igenda ikurikirana ku murongo hari nk'icyo gitaramo ariko nicyo nzanaronshingiramo iyo ndirimbo ya mbere iri kuri album yanjye mu nkuta indirimbo yitwa Umusara wa Yoshua nibwo nzahita nyironshinga ku wa gatanu kuko ejo nibwo nzajya muri studio tuzara muri studio nyirikodinga ni imwe mu ndirimbo nandikiye muri gereza indirimbo rwose irimo history yose uko yagenze n'ukuri kwanjye mu byabaye byose n'ingamba nshya n'icyo nicyo actually harimo icyo ntekereza mu rapper ariko mu biciye mu buryo bw'indirimbo harimo inama nyinshi harimo stories harimo ukuri umusaraba wayo shangira ngo muzahumva ya ubwo misengira n'amatsiko yuko twajya kuri album yawe mu nkutenye ngira ngo niko wati yawe yitubwiye gisohoka iyi album ni iki gihishe kuri iyi album tuzayibona ryari ni ibiki biyiriho Bo album turayitangirana n'umwaka n'ubundi nkuko turi mu kwa mbere kandi nagize imana nkasohoka mu kwa mbere kuri Bonane mfite projects zanditse mu bitabo byanjye turimo turasharinga ndetse n'abandi bafatanyabikorwa turi gukorana nka The Man ndetse na n'itangazamakuru turaza kubamenyesha iyo mishinga uko igenda ikurikirana ariko umushinga wa album wewe turawutangira ejo kuri codinga hazaba igizwe n'indirimbo umunani zose nandikiye muri gereza ariko mu gitabo harimo indirimbo nyinshi zigera no muri 15 uko ya 15 nayirangije ku munsi wa gatatu mbere y'uko ntaha ariko album izagizwe n'indirimbo umunani zirimo zikubiyemo koko message numva nshaka gutanga kugenera abanyarwanda kugenera isi muri rusange muri kino gihe kandi nkumva ko ari n'uburyo yanditse uburyo iteguye n'icya kinyarwanda cyanjye nka Jay Polly bazi uburyo imyandikire yanjye bakunze uko nandika so hariya nagize umwanya rero kwikonsantra no kuba hari ukuntu twari dusigaye tuba ukajya nko muri studio ugahita wandikiramo indirimbo ukayisohora apana cya gihe kera twafataga umwanya ukafata icyumweru ku ndirimbo ukayumva ugafata ikindi cyumweru ukayirikodinga ukayumva indirimbo zishobora kumara n'ukwezi muri studio cyangwa se mu mushinga iri gukorwa nibaza ko nagize umwanya wo kwandika no gutekereza ku byo nandika no gutekereza ku bibazo biri muri sosiyete bisubiza uko mbibona icyo ntekereza agatongaho harimo n'indirimbo zivuga ku bagore kuri njye bityo ntekereza ku bagore na abari n'abategarugori kugira ngo mbereke kuko bamfashe atari yo sura yanjye atari wo mutima wanjye koze ntago mbanga ntago nakwanga abari n'abategarugori ni nabo buriya mu bafana mfite ni nabo benshi rwose experience ndayizi ndabifite so ndabakunda cyane nabandikiye indirimbo iri kuri album nandika umusara wa Yoshua sinzi niba nazinyuramo kugira ngo tubashe kuzumvikanaho harimo umusara wa Yoshua harimo inshuti nyanshuti harimo
uburenganzira bwanje harimo ijwi rya police harimo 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 ni nyinshi zigiye zitandukanye intimba harimo nyuma y'agahinda hariho intimba hagakurikirwa na nyuma y'agahinda hariho y'urukundo naririmbiye umudamu wanjye harimo ni nyinshi ariko zigera ku munani keretse mfite nk'igitabo ahangankaita nzikonyeriramo ya ariko tuzagenda zose tuzikora kandi ikindi nababwira nuko izajya odisokana na video nyuma y'icyumweru video itisoka ntayo nje kuvuga ngo indirimbo irasohotse idafite video kuko muzi ko muri business kuri ubu ngubu video niyo na amashusho niyo aselling kandi amashusho meza afite qualité nibaza ko rero mu mikoranire n'abantu bose na team turi gukorana bidatinze abantu bagiye kureba ibikorwa kurusha kureba ibyahise byose ubwo ngiye ikibazo nagize ukitubwira kuri album mu nkutenye kubera iki iryo jambo kubera iki iyo nyito kubera iki nuko yakorewe nyine mu nkutenye hagati mu nkutenye muri gereza ni nkutenye ndende zifatanye zikubuza kuba free ni mu nkutenye ni actually niyo hariho n'indirimbo yitwa mu nkutenye nayisobanuriye album yitiriwe album ubwo mu nkutenye bisobanura nyine muri gereza ni muri zo nkutenye icyavuye modere ngiki hanyuma hari n'indi mishinga wavuze ufite harimo wo kurwanya ibiyobyabwenge mu rubyiruko hari n'indi wagiye uvuga iyo yo ni iyihe mu ncamake ndabica muri make wa mugani kuko ntago nagenda nyagenda kugira ngo byose tubinyuremo ariko tuzatugenda tubiganiraho ko tugiye kuronshinga projet twicare tubiganireho mudufashe kumenyekanisha ya mbere ni umushinga wa album nkuko nari maze kubivuga hari umushinga nanone wo gukora kurwanya ibiyobyabwenge aho wavuye ni igitekerezo nagize nyuma y'uko maze kugera hariya nabonaga abantu bahora binjira aho twita abaserire bose waba gusanga n'urubyiruko ugasanga harimo niba ari abantu 15 baje babiri wenda nibo bakuzemo abandi bose n'urubyiruko batari no hejuru y'imyaka 25 usanga ni bato cyane ngira ngo mwabashije kuganira n'uriya mwana ariko umwana akagira gutya akajya muri ibyo biyobyabwenge urumogi hari izo bitazamugo hari n'ibiyobyabwenge byinshi bitandukanye so ndavuga njyewe rero nk'inshuti y'urubyiruko nk'umuntu majorite y'abafana banjye benshi ni urubyiruko ni nayo mpamvu nkunda kuvuga ni mumbabarire ku byabaye byose kugira ngo wenda urubyiruko rutazabona ko ariko rukwiye kwitwara narwo mbisubiremo mbibabwire ni ikosa rwose kunywa ibiyobyabwenge kunywa amayoga ukarengera ni ikosa kutumvira abagukuriye kwigira intakoreka aho birangirira ni muri jail ni hariya so ni icyo kintu numvishe nyuma y'uko nanone DPC wa police yaje kudusura hariya muri gereza kutuganiriza ku buryo ibyaha bihagaze muri rusange yatubwiye ibyaha bigera muri bitatu atubwira ibyaha bitatu bikomeye turi kwitaho hari ruswa hari izo za viore hari n'ibiyobyabwenge ibyo byatsi yabisubiramo nyine atebya no musaza ukunda gutebya cyane ariko ababwira urubyiruko kugira ngo runamwumve abagomba kuganira narwo muri sansi yo kuganira n'urubyiruko aratubwira ati mwitonde urubyiruko ati Jay Polly ari hano ajya abafasha ni umuhanzi ati nzi ko rwose ibyo bintu yabimbwiye kuko nabimubwiyeho nabimuganirijeho buriya mwana yabashije kurureka rwose aranyemerera ko aruvuyeho ko nagera hanze tuzabonana nkanabaza na mama we nkareba ko situation yahindutse ko nari nagerageje no kumufasha namwemere n'ubufasha nanakomeza hanze hari n'abandi benshi si icyo ngicyo ntabwo nabona ubufasha bwo kugenda mbafasha gutyo ariko ubufasha natanga ni ubuvugizi bwo kumenya ibibazo urubyiruko rufite ni ibihe kwanza kugira ngo rubishore mu biyobyabwenge ni uko byagenze gute hari aho biva ntabwo ari ukuvuga ngo ibiyobyabwenge byikubita aho ngaho gusa bagahita babiva hari bashaka kugira ibibazo byo mu miryango byagiye bibaho mu miryango ababyeyi batumvikanye batageze gutya
umwana akageraho nawe akaba traumatized mu gukura kwe akigunga akajya gute ni inzego nyinshi zigomba gukosora kandi inzego nyinshi zigomba gufatanyirizwa hamwe kugira ngo ibiyobyabwenge koko tubirwanye ku neza ku mugaragaro harimo abahanzi tugomba kuba involved harimo ministeri y'urubyiruko ifite urubyiruko mu nshingano zayo harimo imikino na sport kuko iyo urubyiruko ruri muri sport ruri mu mikino ruri muri entertainment ahanini ruba occupé ntago rujya muri ibyo biyobyabwenge iyo bafite impano bakabona aho bazigaragariza ntago bajya mu biyobyabwenge ababyeyi iyo babahaye uburere mu miryango uko bikwiye education iki kubitaho kubumva kuko hari n'igihe umwana agira ikibazo ugasanga ababyeyi ntibamwumva ntibahari bibereye muri shuguri zabo agashaka gukora ibyo wenda bagenzi be bamugiriyeho inama yabo aba bakobwa bakaba batwara izo nda yabo abahungu bakajya muri ibyo biyobyabwenge izo viore bamara gukora ibiyobyabwenge na viore niho ziva n'ibiki hari ibintu byinshi rero bikubitana ugasanga rwose tutagize icyo dukora cyane cyane nkatwe babahanzi tugomba guhaguruka rero umusanzu wanjye nzawutanga kandi dufite proposal ariyo kugira ngo urabibona nibyo turi gutegura kugira ngo tuzishyikirize ababifite mu nshingano bose twe dutangire ntituzategereza ko baapprovinga cyangwa se bakira imishinga yacu ahubwo twebwe tuzatangira tugiye gutangira dukora amakampanye mu bitaramo byose dukoze habe hari bande y'anti drugs tugire n'umwanya tutumire n'umuwenda ushinzwe urubyiruko aho ngaho muri aho hantu twakore azagira umwanya wo gutanga speech nanjye mbere yo kuririmba cyangwa nyuma yo kuririmba ngire speech nanga ndetse dutange n'ama experience kuko nta kuntu waba warayobye ubwenge ngo ube ministre nta kuntu waba warayobye ubwenge ngo ube umukinnyi ukomeye w'umupira w'amaguru kandi urubyiruko muzikora baba bafite inzozi nyinshi bashaka kuzaba ariyo twabwira ko ntabwo izo nzozi zizagerwaho mu gihe ukiri mu biyobyabwenge byakubase ubwo ni umushinga wa kabiri hari n'indi mishinga nanone yo gufatanya n'abantu muri business nshaka no kubabwira ko ubu ndi free ndi out ndi strong ndi muri sport ndi muri gym buri munsi meze neza ntabwo nta kibazo mfite byo Jay Polly umuntu amurebye ku maso urasa neza cyane urasa neza bigaragare ko nta buzima bubi wagiriye hari ahantu nubwo atari ahantu umuntu yakwifuriza umuntu ko ahajya muri gereza wasohokanyemo inkoni iriho akantu k'agasimba kameze ukuntu ntazi uko kitwa ni ishene wambaye biragaragara ko iriho umutwe w'akanyamaswa ntazi akariko biriya bimenyetso wasohokanye muri gereza bisobanuye iki cyane cyane dore kuri iyi ishene tugere no kuri iriya nkoni iyo ni Versace ni gold Versace ngira ngo abantu barayizi ni Versace ni brand ya Versace ni brand izwi ku isi yose ariko iriya nkoni nayikorewe n'ababaji bahariya nyuma yo kureba filime yitwa Black Panther baravuze ati wowe niwe Black Panther genda utufugire ugenda ufugire urubyiruko genda gutya na gutya tukubita umuziki uraturyohereza iyo turi hano twumva music yawe uri Black Panther kabisa reka tuguhaye inkoni ya Black Panther narabashimiye ya nicyo bisobanura mu bantu bafungiwe hariya harimo abanyabugeni harimo abahanzi harimo abandi bantu bakomeye uwo mwari inshuti cyane ninde kubera iki sinavuga ngo twari inshuti cyane ninde ariko ni benshi abenshi babaye inshuti zanjye bitewe n'icyo tuganira harimo abantu b'abagabo twagendana tukicarana basanzwe ari abacuruzi basanzwe ari mu bintu kategori nyinshi z'ubuzima zitandukanye mu madomene menshi y'ubuzima atandukanye byaterwaga n'icyo tuganira wabaga inshuti yanjye hari n'abatarabaye inshuti zanjye bitewe n'ibitekerezo byabo cyangwa se n'iki uko babona ibintu ugasanga koko niyo namubwiye ngira ngo uzi ko harimo n'abantu hariya bakoze jenoside harimo ugasanga ibyo uri kumubwira aho u Rwanda rugeze nuko ntago abyumva nta nashaka no kubyumva niyo ntiyaba inshuti unamugendera hirya kugira ngo of course ntago ari inshuti ariko harimo nabi
bwose ababonye amakosa bakoze baravuga bati twarayakoze ariko turi mu bihano byayo kandi turumva ko ari uko nguko byagakwiye kugenda turi mu murongo ugasanga baratandukanye akaba arimo n'abadrakome bandi bagiye bakora ibindi byaha bitandukanye bakagumana n'itegeko ari abacuruzi bakomeye cyangwa se bari mu zindi domaine nyinshi z'ubuzima buri wese rero yabaga inshuti yanjye bitewe n'icyo tugomba kuganira bitewe n'uko anyumvamo ariko akenshi twabaga turi kumwe n'umu petit witwa parfait yambaye iruhande kuko niba mfasha gukora siporo mundi mbere atarafungwa yari muri gym yakoraga ibya gym so yamfashije rero muri siporo cyane twabaga turi kumwe kenshi hari nibyo abatangabuhamya mwabanaga hariya batubwiye wakunda gufita ama bodyguard ariko babafunga bagenzi bawe ese niko bimeze hariya wabaga wahitaga ngo iki hariko babitubwiye hariya nabaga nahitaga ngo iki mukavumuka we hariya muri gereza nini wahitaga ngo iki twabaga nyine muri convention araho bita muri convention hari hatandukanye mu kategori agiye atandukanye ariko njyewe nabaga ndi kumwe ntabwo ari njye wababwiye ngo muze mumbe hafi ku mutekano wanjye harimo abantu benshi ibihumbi abantu hafi ibihumbi icyenda ntabwo ari bakeya so anytime ushobora kugongana n'umuntu gutya wenda ntiwamenya afite icyo agushaka bose mo bifuza kuba bankorera sekirite sinjya babibasabye ariko ndabashimira ko babikoze umunsi wa mbere kugera ku munsi wa nyuma ubwo aho muri convention n'ingagari zahabaga nk'uko babitubwiye cyangwa umuntu wese yarahisangaga ntabwo ari umuntu wese kuko ntabwo ari umuntu wese ni hariya ni mu kindi gihugu ko hatandukanye ntabwo reba convention center muri Kigali ntabwo ari umuntu wese upfa kuhagera uko yishakiye cyangwa se muri Radisson ntihari yagire ni ukugereranya hariya ni muri gereza nimvuga gutyo mwumve ko ntabwo ndi kugereranya mu gihugu no muri gereza ariko ahantu hose hagiye haba kategori nibwo yaba muri gereza kategori ziba zigiye zitandukanye ariko aho nahakiriwe n'abasaza bandi twabanaga inshuti zanjye hari n'ibivugwa ngo muri gereza haba ubutinganyi bashobora gufata ku ngufu abasore bagenzi bacyo kintu ugeze ukibona swati nticyakubayeho cyangwa hari uwo wacyumvanye cyangwa wakibonye numva ko bibamo ko tunakinjira n'aba instructors bo muri RCS barabitubwiye tukira ko ibintu byose bibi bibamo n'ibyo by'ubutinganyi bibamo nk'uko mu isi bibamo nyine bisanzwe ariko njyewe ntabyo nabonye n'amaso yanjye ntabyo nabonye namwumvise ko bibamo gusa ntabyo nabonye mu bintu bifatika ni uruhe rwibutso rukomeye Jay Polly yasohokanye muri gereza mu bintu bifatika ushatse kuvuga mu ibintu donc ishobora kuba ari impeta ishobora kuba ari isaha ishobora kuba ari ikintu runaka gifatika wasohokanye wumva cyo rwibutso kuri wowe ufite nasohokanye muri gereza imizingo y'ibitabo yanjye niyo y'agaciro cyane kurusha ibindi byose n'inkoni nahawe nk'urwibutso n'abantu bahari bambwiye ati you the black panther Jay rero dusoza gira ka message gato uha abafana bawe babandi za nkora mutima zawe kabisa zikunda message wa muri hip hop yawe ndabashimira ko nyuma y'ibyabaye byose ntago bantereranye bamwe baransuye abatarabishoboye bantumyeho abatarabishoboye baje mu gitaramo abatarabishoboye bari kumpamagara buri wese muri rusange uruhare rwose yagize ndamushimira nkashimira kwanze umuryango wanjye wose uko ngana mu byo bakoze mu byo bamfashije ndi hariya nashimira abafana banjye ko nubwo nashinjwaga ibyaha bo batagendeye kuri ibyo gusa ngo bante cyangwa bavuge gute ahubwo n'imiziki yanjye bakomeje kuyumva nshimira itangazamakuru amaradiyo yakomeje gukina indirimbo zanjye no kuvuga ibyanjye muri rusange kuko hari nk'inkuru zazaga ari ibihuha zikubitaho ngaho ugasanga hari nk'umunyamakuru uhagurutse ngira ngo waje kunsura hariya turaganira guha amakuru mwese ndabashimira kandi icyo nababwira ni uko Jay Polly wa kera si we Jay Polly w'ubu ngubu
kuri hari byo twabagamo kera byatu disturbingaga ariko kuri ubu byose nzi neza gahunda uko yakurikiranye uko yagenze hari plan nagize imana yampaye ni impano y'imana ntabwo navuga kare ngewe hari plan imana yampaye na nubu ndimo ndexecuta ndimo ndashyira mu bikorwa kandi abantu ntibarebe ikintu cyanyuma narangiriza abantu ntibarebe iri yashushe mu gitaramo nkaho ariwe Jay Polly ahubwo barebe ibikorwa bigiye gukurikira uwo ni Jay Polly nagerageje gusobanura uko byagenze hariya nundi wese ugerageze umbwire no sharing na bari abandi banyamakuru bumve version yanjye twose bareke kuvuga ubusinzukabije n'ibiki kandi ndabisabira imbabazi icyaba cyarabaye mu hariya cyose nakubwira kuri ayo maproje y'ibitaramo byo kugenda duhura n'abafana bacu kugira ngo twongere dusabane hari nk'icyo nabwiraga kigiye gukurikiraho cy'Ubutare nyuma hagakurikira Rusizi mu mujyi na Bugarama hakazakurikiraho muri People turashaka gukora ikindi gitaramo ariko nanjye ubwanjye nzaba ngomba kuririmbamo kizanitwa nkikosora kugira ngo dukosore dukubite muziki ndateganya gukubita indirimbo 20 harimo n'iriya ndirimbo nzaba narangije gusohora umusaraba Yoshua kandi expecting ko tuzaba dufite na video umunsi tuzaba twageze I Kigali kuko turimo turavugana n'abantu bose ibintu byose biri ku murongo biranditse hanyuma yaho tukazajya za Gisenyi nkomeza no kugenda ndi coding indirimbo nkora n'amavideo ari nako dushyira tugerageza guhura n'abo bafatanyabikorwa kugira ngo imishinga yanjye nyimbashe kwisubmitinga igomba kugera ibindi ni ukuba ndi kumwe n'umuryango wanjye bamaze igihe batambona umwana ku ishuri ibiki ni ubukene ubuzima bwa famiye nabyo ngomba kuba occupied nabwo Jay Polly turagushimiye ku kiganiro uhaye n'abafana bawe bari babikeneye kubisobanukirwa kumenya impumeko yawe nyuma y'uko usohotse muri gereza twizere ko n'ubutaha mu bikorwa byawe tuzakomeza kubana nawe ndabashimiye cyane Simbi ndabashimiye ko mwafashe umwanya ngana gutya nibyo agaciro kuko nane numvaga nshaka kugira icyo mvuga ko abantu bavugaga byinshi batazi version yanjye ariko ngira ngo babashije kubyumva kandi ndabazi baranyumva n'abasaza ya nta kindi kibi kibyishye inyuma nta kwigira indakoreka byishye inyuma Jay Polly afite imishinga ni mushyashya kandi arabakunda ndabakunda cyane cyane abari n'abategarugori ya man